abona abanyeshuri biga muziki ku Nyundo bagiye gususurutsa abitabiriye iri rushanwa rya Miss Rwanda ndetse nabaje kubashyigikira kakanya. Ishuri ry'umuziki ku Nyundo bamwe mu banyeshuri b'abahanga kabisa nibo bageze ku rubyiniro, ngira ngo uri kubareba abakurikiye Isango Star TV, abakurikiye YouTube channel Isango Star, abakurikiye radio Isango Star, abo ngaho mureba ni bamwe mu banyeshuri b'ishuri ry'umuziki ku Nyundo. Let's go. Aba bose ni abanyeshuri biga umuziki ku Nyundo bari live none ahangaha bari gususurutsa imbaga nyamwinshi y'abari mu Ntare Arena hagiye kubera irushanwa rya Miss Rwanda 2022. Urakomeza kubigezwaho na Isango Star TV ndetse n'abari kuri YouTube channel yacu. Twizere ko mukimeze neza cyane, urababona. Abo nabiga ku Nyundo bavuga ngo ingendo yabeza, ingendo yabeza. Haya, reka turebe ukuntu byifashe. Ese ninduraza kwegukanira irushanwa rya Miss Rwanda 2022. Bamwe bati ngo ni, abandi ngo ni runaka. Reka dutegereze turebe ese mu by'ukuri arabande. Iyi ni intangiriro. Mbibutse ko nje nitwa Alex, mbibutse ko ni Isango Star TV, turi kumwe namwe.